Hello bantu banje, uyu munsi none tugiye kuganira kuri Tupac. Nabonye abantu benshi muri comment baranyandikiye ati dukore ikiganiro kuri Tupac nawe tumenye uwo ari we, tumenye inkomoko y'aho yavukiye n'aho yapfiriye. Ubu muri kino kiganiro niyo mpamvu nje kubisesengura neza. Ubundi Tupac tugiye kuvuga icyo yapfiriyeho, itariki yapfiriyeho, igihe yapfiriye, n'igihe yavukiye ndetse n'umuryango we n'uruhare rukomeye yagize mu njyana hip hop. Wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe ugafungura inzogera kugira ngo ikiganiro cyiza nk'iki ngiki kitazagucika. Narababwiye ngo nuce n'igiye kugicaho ibiganiro by'ubwenge gusa. Icyo usabwa ni ugufungura subscribe ugafungura n'iyo nzogera kugira ngo ikiganiro tuzajya dukora gishyashya nawe ugikibona mu ba mbere. Uyu Tupac Amaru Shakur uzwi cyane nka Tupac yavukiye i New York tariki 16 Kamena 1971. Yitaba Imana Nzeri 1996. Uyu muraperi ni umwe mu baraperi barapa neza cyane pe. Ikindi uno muraperi nawe afite uruhare rukomeye mu izamuka rya hip hop. Murabizi ko hip hop yatangiye muri ino myaka, nawe afite uruhare rukomeye mu izamuka rya hip hop. Kutazi hip hop ni injyana nk'izi ngizi twumva nk'ubu ngubu musigaye mubona abo bana nabo bikoresha ngo amapiano ngo gospel, zose ni injyana. Ubwo hari n'injyana yitwa hip hop. Indirimbo zose Tupac Amaru Shakur cyangwa Tupac yaririmbye nazo zabaga ziri mu njyana yitwa hip hop. Uri Tupac rero nawe afite uruhare rukomeye mu izamuka rya hip hop. Tupac Shakur yavukiye mu muryango w'abanyapolitiki babiri. Nyina bamwitaga Afeni Shakur, yari umwe mu bagize Black Panther Party. Black Panther Party ni umuryango nk'uko twumva no miryango yindi isanzwe. Nawe niba mushaka ko mwinjira nkaho sesengura mu nyandikiye muri comment ndetse bibakorera kuko mpari ku bwanyu. Uyu nguyu ngo Tupac wavukiye mu muryango w'abanyepolitiki babiri. Nyina yitwaga Afeni Shakur, yari umwe mu bagize umuryango witwa Black Panther Party. Uyu Tupac yize mu ishuri ry'ubugeni rya Baltimore School for the Art, aho yagaragaje impano mu ndirimbo, imivugo n'imbyino. Yaje kwimukira muri California aho yatangiriye umwuga we w'umuziki. Tupac mu ndirimbo nyinshi yasohoye hari indirimbo zagiye zikundwa arizo ngiye kuvuga. Muri Tupac mu ndirimbo kenshi yaririmbaga yasaga nkaho avuga ubuzima bw'abirabura muri Amerika. Urabizi muri ya myaka ya kera wagisangaga umwirabura akenshi byabagaho ugasanga umwirabura nta jambo afite ntaki. Uyu ndirimbo yakoraga zagaragazaga ubuzima bw'abirabura muri Amerika, uburyo babayeho n'uburyo bameze. Muri izo ndirimbo yakoze harimo nk'iyitwa California Love Mama, California Love Dear Mama, Change the Hail Mary, zagaragazaga ubuzima bw'abirabura muri Amerika. Tupac rero urumva ko akenshi yashaka kugaragaza agaciro k'umwirabura muri biriya bihugu by'abazungu. Ikindi kintu ngo cyaranze Tupac ngo nubwo yari umuhanzi artiste nyine umuhanzi twese bose bakundaga, Tupac yari n'umukinnyi wa filime. Rero n'umukinnyi wa filime yakinnye filime nyinshi zagiye zamamara. Muri kino kiganiro muri nyihanganira ntabwo ubuzima bwa Tupac tubwinjiramo neza, gusa nimba wifuza ko tubwinjiramo neza nta kindi kintu wakora usibye jya muri comment wandike ngo yego, ubwo ndahita menya icyo ushatse kuvuga ubuzima bwe tubwinjiremo neza. Nzabahe part 2 igice cya kabiri aho tuzaganira ubuzima bwe tubwinjiremo neza, igihe yavukiye, mama we, papa we yakoraga iki, se yinjiye mu muziki afite imyaka ingahe, tuvuge indirimbo filime yagiye akiniramo, indirimbo zose tuzinyuremo tuzisengure n'icyo yashaka kuvuga. Ubwo byose urajya muri comment wandikemo yego. Ikindi kandi nkwibutsa gukanda subscribe ugafungura inzogera kuko nababwanga naco nigiye kugicaho ibiganiro by'ubwenge gusa. Sasa ngaha naho Tupac yari n'umukinnyi wa filime. Urumva rero yari umuntu mwiza cyane, umuntu ubasha gukina filime akanaba n'umuhanzi cyarimwe. Urumva rero ni umu artist, niko aba bantu bundi babita. Kuko umuntu ubundi ukina filimi cyangwa umuntu w'umuhanzi uririmba indirimbo zisanzwe akongera akagaragara ari umukinnyi wa filime, uwo muntu aba afite impano ya danger, ababita ba artiste. Sasa rero Tupac ubu tuvugana nta gakiriho. Tupac yapfuye tariki 7 Nzeri 1996. Tupac yarashwe i Las Vegas apfa nyuma y'iminsi 6. Urumva rero ubuzima bibi yaciyemo kurasa ugapfa nyuma y'iminsi 6 ntibiba byoroshye. Yapfuye nyuma y'iminsi 3 bamurasiye i Las Vegas. Urupfu rwa Tupac rwakomeje kuba urujijo kugeza n'uyu munsi nta muntu uramenya ngo se wamurashe ninde, byagenze bite
ariko ngiye nababwiye ngo nimujya muri comment mukanyandikira ngo tubikore nyine yego murashaka ko mbazana part 2 ndabizeza ko ndagenda nkashakisha amakuru ahantu hose nkazama nkabakorera part 2 kuko nimwe bikorera rega. Ubwo rero icyo usabwa no kujya muri comment ukandika ngo Tupac rero ngo yapfuye itariki 7 1996 i Las Vegas niho bamurasinga ngo kugeza n'uyu munsi urupfu rwe ntago barabasha kumenya ngo uwo muntu wamurashe ninde. N'uyu munsi biracyacicikana ariko ntago barabasha kumenya ngo uwo muntu ninde. Sasa ngo nuko nubwo Tupac Shakur yapfuye hari igitabo cyanditswe kivuga ku buzima bwe. Icyo gitabo nta rindi zina bakitwa Tupac Shakur The Authorized Biography cyanditswe na Stance Bionson. Uyu nawe ni umwanditsi w'ibitabo, yanditse ibitabo byinshi cyane. Nimba iki gitabo nawe wifuza kugisoma izina raza kuri kwandikira muri comment urabona ya mbere araba ari iyo iki gitabo. Ubwo ushatse wagira ukagisoma ndabizi abantu baba bakunda gusoma ibitabo kugira ngo menye amateka. Ngikiri kino gitabo nyine cyanditswe ku buzima bwa Tupac ngo gitanga ishusho nziza neza ubuzima bwa Tupac yabayemo guhera akiri umwana, kuko yinjiye mu muziki, ko yabakoranye indirimbo n'abahanzi bakomeye, uko yageragerana amabifu n'abizi bagiye bakora amabifu n'abari abastare bandi bo muri Amerika, uko yinjiye mu ruganda rukora filimi nawe akaba umukinnyi wa filimi kandi n'umuhanzi, n'ukuntu yapfuye. Iki gitabo wabisangamo. Ikindi kandi ngo Tupac mu 2023 ejo bundi nyine nyuma yuko apfa hashize imyaka apfuye, Tupac Shakur ngo yahawe inyenyeri ya 2258 muri Hollywood Walk of Fame. Urabizi nyine muri Hollywood n'uruganda rutegura amafilimi yose anga yatubona y'abastari barenze, nabo bamuhaye inyenyeri yishimwe nyine. Urumva no mwaka wa 2023 nibwo ejo bundi bayitanze, kandi Tupac yapfuye 1996. Sasa ahangaha ngo Tupac yibukwa nk'umwe mu bahanzi bagize uruhare rukomeye mu izamuka rya hip hop. Reka mbashimire kuba mwabanye nanjye kuva kino kiganiro gitangiye kugeza ubu ngubu ku munota wa nyuma tukirangizanye. Nkwibutsa gukora subscribe kuri no channel ugafungura inzogera kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi by'ubwenge bijye bikugera, kuko guys narababwiye ngo ngiye kujya bakorera ibiganiro by'ubwenge gusa. Kanda subscribe ufungura inzogera, wibuke no kujya muri comment wandikemo niba ushaka ko dukora part 2 kugira ngo twinjire mu mateka neza ya Tupac Shakur. Nimba ushaka ko tuyinjiramo neza urajya muri comment wandikemo ngo yego ndashaka ko tuyinjiramo neza. Nimba na comment nk'ijana zivuga ngo yego nta kibazo, nta kabuza icyo kiganiro turongera tugikore neza, none twinjiremo neza tuvuga tunononsoye.